interamwe zabaga gutwika iwabo wa Claire zikava gutwika iwabo wa Muhire zikava gutwika kwa kanaka bahurira hamwe ati sha twatwitse tahahi amunda ati twatwitse twatwitse unda kama hahi yes hahi hakongotse ni terime itari nziza abantu badahitagatifuje niko navuga ariko ni hari giye dushaka kuzisanga ari ikintu turimo kugenda dukura nabyumvishije nyimvuga iko cami irapfuye abanyarwanda nubundi bagiraga imirire mibi abana b'abanyarwanda yego hanyuma urumva ko abagore bahoraga bafite ibazo kubera abana babarwaye izo ndwara uzi ikintu babahaga kugira ngo babavure kugira ngo bavure babana iyo ndwara ya bwaki babahaga imbeba ego bakazitogosa byabizi byayo bagafata imbeba bakayizitogosa bakabaza amazi ya ego ubwo barimo kubavura ya zabo ya bwaki ariko gereranya ubwo butegetsi n'ubuyobozi buyobowe na Kagame umwana agira ajya mu mirire mibi agahabwa amata iwabo bakabaha inka uri kumva ibyo bibaho tuba tumumva n'abagabo abagabo bakubitwa turabumva no kuri social media babitangira ubuhamya ariko nibijya byemerwa kumugore kubisoma oya biremerwa ahubwo ikibazo abagabo bafite ntabwo babasha kubivuga ngo nabo bagire ntabwo ari uko leta irengera abagore cyane oya ntabwo irengera abagore ahubwo umugore wakubiswe abasha kumva nyina nakababaro kakagaragariza ubuyobozi ariko abagabo baracyafite cya kintu cyo guhisha ngo se nimbivuga ko umugore yankubise biritwara gute kankoreshe terima abantu benshi cyane bazi bigarasha abantu benshi uzasanga barahunze u Rwanda babandi bita ngo ni uguhunga u Rwanda ariko utari uguhunga igihugu ahubwo bahunze ubutabera kubera ibyo bakoze bibi bagera hanze bakajya gusebya igihugu kugira ngo iminwa yabo ivuga ibibi ibibatunge ariko nagira ngo mbabwire hari ibintu bitera inzoka amibe rise ni inzoka ikomeye cyane ibi bintu bihaye harimo ngo uwitwa muvuze nago namuvuga ikizina cye ariko barahari benshi bavuga basebya u Rwanda ubigi ikigeretseho bakomeze barya imyanda iriya ni imyanda barya hari igihe tuzashiduka inzoka barwaye inzoka izavamo urushwima kwivuza kuko bidashoboka bazasandara Yes, reka nangire mbasuza ndetse mbifurize komeza kugwa neza uma muri mudukwikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo dukomeze usenge cyane kubera yuko ibi twa tugezemo nabyo nago biba byoroshye reka nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda mbona kugira nsuze n'abantu bari hakurya yamaze babwira ngo turakunda cyane kandi dukunda ku mantere cyangwa se ibitekerezo mutugezaho mutubwa yuko mukunda ibiganiro byacu duhora tubagezaho umunsi ku munsi nge nitwe Muhire Jason yine bita Maisha Entertainment nge mukomeje kujya mubana nawe mu biganiro bitandukanye kanya turi kumwe n'umuturi rwacu mushyashya kuri televiziyo nshaka kugira ngo aze gutangira twibwira nubwo tuje cyane naza kutwemera kugira ngo twisanzure mu kiganiro tuganire twayikaze murakoze cyane ni mutima w'urugo Claire yego niyo mazina asanzwe cyane nayo y'ubuhanzi yose na yanjye mutima w'urugo Claire uwineza uwineza mutima w'urugo Claire uwineza amazina abiri ubwo yarya bayita y'amanyarwanda nabwo na amanyarwanda n'izunguri kuki utiswe mutima w'urugo
n'irindi wenda ry'irizungu rimwe amazina yanjye ubundi ari kwiranga muntu ni no wineza Claire yego hanyuma mutima w'urugo Claire ngira ngo ndumugore kandi umugore wese ni mutima w'urugo ariko impamvu ryahamye cyane nuko ndumuhanzi w'umugore kandi witabiriye itorero rya mutima w'urugo ubwo rero twavuye mu itorero rya mutima w'urugo mpita numva abantu barinyise mpita ndikomezanya no mu buhanzi biragoye cyane cyangwa se bijya biboneka hakeya kubona umuntu nkawe ufite imyaka ingana nk'iyawe ashobora kuba afite inganzo yo kuririmba ashobora kuba afite inganzo yo kuba yashobora kuba yafata umwanya kujya muri studio akajya kuririmba akaririmba indirimbo zubaka igihugu ku giti cyawe iyo mpano ikomoraga na hehe ngira ngo ni impano nkura mu icyambere ni impano yanjye kandi ni impano nkura mu muryango kuko abantu benshi cyane bo mu muryango bose abenshi n'abahanzi baririmba mu ndirimbo zihimbaza Imana abandi n'abacuranzi abandi yego muri make ni impano Imana yahaye umuryango ninde muhanzi ufatiraho nk'icyitegerezo kuri wowe hano mu Rwanda hano mu Rwanda nkunda umuhanzi bita Maria Yohana undi wa kabiri ndi nkunda Nyiranyamibwa niki nirihe nuwa gatatu nawo mufite nuwa gatatu nawo mufite hoya muri make nkunda abahanzi abahanzi baba babyeyi kandi bafite ubutumwa numva bo bunkora ku mutima buhanye n'icyerekezo cyanjye hanyuma nkunda nundi bita Cecile Kayirebwa nkunda nawe indirimbo zise cyane bitabujije ko nababandi bandi harimo abo nkunda ariko cyane cyane abo babyeyi ndabakunda cyane Maria Yohana ndamukunda cyane cyane abo babyeyi ko ari batatu n'ababyeyi bafite amateka nabo navuga yuko atoroshye ndetse n'ababyeyi bagiye bagira uruhare mu gihe u Rwanda cyangwa se mu gihe habo igihe u Rwanda rwarumuhorwaga nirihe sumo cyangwa se niki kintu ubigiraho ku giti cyawe uvuga ati uyu mubyeyi mukundira iki cyangwa se namukuye isomiri yego ngira ngo bose muri icyo bahuriyeho ni uruhare rwabo bagize mu kubohora igihugu mu kubohora igihugu buriya hakoze intwaro nyinshi mu buryo bwakoreshejwe kugira ngo igihugu kibe kimeze uko kimeze harimo n'ubuhanzi rero abo bahanzi bagizemo uruhare hari n'abandi bagizemo uruhare bamasamba ba muyango bajye bagiramo uruhare bivuga ngo wenda nuko nge navuze abo babyeyi ariko ubuhanzi bwagize uruhare runini mu kubohora igihugu rero impamvu mbakunda niyo ngiyo ati impamvu mbakunda nuko bafite byinshi bagiye bagezaho igihugu uyu munsi uri umuhanzi ukora muziki ku giti cyawe ndetse uyu munsi hari ukuntu umuntu avuga ngo umubyeyi nkawe yakagombye kuba aririmba nko mu itorero ry'igihugu umubyeyi nkawe yakagombye kuba abyiye nawe nda mu itorero ry'igihugu ariko wowe uririmba indirimbo zivuga ibyiza bigize cyangwa se indirimbo zishamikiye ku butumwa bwiza bushobora kuba buhumuriza abanyarwanda cyangwa se bwubaka abanyarwanda niyo mpamvu utaririmbye izindi ndirimbo runaka uyu munsi ukaba uririmba indirimbo zubaka igihugu ngira ngo impamvu ndirimba indirimbo zijyanye n'uburere mboneragihugu mfite impamvu impamvu ni uko ni kimwe nanjye numvishije mu ntwaro ngomba kurwanisha no guhangana n'ibyo ari byo byose byakwataka igihugu cyacu numva rero mu mpano yanjye mu butumwa ngomba gutanga ni ugutanga ubutumwa bw'ihumure ubutumwa bwubaka igihugu bunagaragariza abarwanya igihugu nkabereka ubuyobe bafite hari uburyo mu buryo bwo gukuramo umuziki muhanzi ashobora gukora umuziki avuga ati ningore indirimbo iyi nanjye nzakora igitaramo kwa kwabanzi niho binjiriza iyo bakoze igitaramo ahabwa amafaranga yakoze indirimbo nziza ashobora gutumirwa ahantu runaka agakora igitaramo agahabwa ayo mafaranga wowe niba uyu munsi ushobora kumara igihe kingana n'umwaka n'ahantu uratumirwa niyo waba watumiwe wenda ugatumirwa wenda mu bikorwa byo kubaka igihugu cyangwa se byo gushimisha abaturage ntago ubibonamo nk'igihombo kuri wowe
ntabwo nabibonamo igihombo kandi ariyo mahitamo yanjye ntabwo ariyo mahitamo yanjye gusa icyo nemera nuko ibitaramo barabikora gira ngo no muri no minsi hari igitaramo cya Masamba Ntore Masamba kandi ari muri wandi navuze baririmba n'undi kubijyanye n'uburere mbonera gihugu cyane ibyo bitaramo biraba nubwo bidategurwa n'abahanzi barimba indirimbo mbonera uburembo na gihugu cyane inshuro nyinshi ariko biraba kandi si nuko tutabikora twabikora ariko akenshi uzasanga kugira ngo nabandi bahanzi basanzwe bakora ibitaramo ntabwo bakura ku mufuka wabo gutegura ibitaramo twese turabitekereza ariko ugasanga ubushobozi ni bukeye hanyuma tukaza kugira imbogamizi zivuga ko nk'umuhanzi uririmba indirimbo z'uburere mboneragihugu ntabwo ndi bujye gushaka umuterankunga runaka kuko nzi ko atari buze kubona uko yamamaza ibikorwa bye uko abyumva ntabwo rero tujye dukunda kubona abakeretse babandi nyine baba nabo bashyira bakunda indirimbo z'uburere mboneragihugu niba usanga maze bakegera Claire ugasanga baregera Senderi ugasanga baregera abandi bahanzi baririmba muri ubwo buryo kugira ngo badufashe dutere imbere ariko ntabwo biracyari hasi urugero rwa hafi niyo ugiye mu itangazamakuru wenda yaba radio yaba amateleviziyo nawe ubwawe nkubajije ngo ni ryari ujya wumva hari ikinyamakuru kirimo gucuranga indirimbo ya mutima w'urugo Claire indirimbo ya Senderi indirimbo y'intore tuyisenge buri munsi bayicuranga nuko hari ikiganiro runaka kigiyemo kijyanye na ya ndirimbo ariko bitera agahinda biratubabaza kuko binaca n'intege niyo mpamvu ndi mvuga abagenzi banjye turimba indirimbo z'uburere mboneragihugu buri niyo tuganira natwe ubwacu twirinda ibyo byose ko byaduca intege ariko tugasanga duharanira gukotana duharanira kubaka igihugu ntabwo twabona ibyiza gusa kuko nimbe wajyana igihangano cyawe kuri televiziyo runaka warangiza bakayishyira hariya ariko bakirengagiza ikintu kimwe nimbe uri wararirimbye indirimbo ivuga ngo irinde ibiyobyabwenge n'urugero twirinde inda ziterwa abangavu sibyo ibintu nk'ibyo tukangurira abanyarwanda mwirinde ngira ngo n'ubutumwa abantu batarenze ingoyi dukeneye ko abantu babwumva inshuro nyinshi ariko uzasanga benshi bacuranga twatundi nawe uzi utwo uzazindi twita panazis hari izo bita ngo ziba zigezweho cyane zivuga zirimo ibishegu nizo zikunzwe cyane kuko nizo zinjiza cyane iryo jambo ntabwo njye ndizi iryo jambo rero ntuzongere kurikoresha ni ribi kare nahoze ndimo kumva impanuro zatanzwe ndagira ngo utazongera kurikoresha sibyo n'abandi batwumva nibwo nahoze ndi gukurikirana ikinyamakuru kimwe aho umusaza Rucagu Boniface yavuze ku ijambo gutwika interahamwe zabaga gutwika iwabo wa Claire zikava gutwika iwabo wa Muhire zikava gutwika kwa kanaka bahurira hamwe ati sha twatwitse hahiye undi twatwitse twatwitse undi akamuha hahiye se hahiye hakongotse ni terime itari nziza abantu barayitagatifuje niko navuga ariko ni hari igihe dushobora kuzisanga ari ikintu turimo kugenda dukora nabyumvishije nyimvuga uko cami irapfuye bakayikosoye cyangwa se hagashakishwa irindi jambo ryayisimbura yego byagombye nimbe ngira ngo n'ababivuga nawe nk'uko ubivuze baba bashaka twatandukira ariko nabyo ni ngombwa baba bashaka kugira ngo berekane ko ikintu nyine cyari cyiza cyari gihambaye cyane cyangwa kigezweho nyine ikintu gifite ireme cyagenze neza yego ariko ntago mu kinyarwanda dufite n'inararibonye dufite mu kinyarwanda ubwo bafite ururimi rw'ikinyarwanda mu nshingano badushakira ijambo ryasimbura icyo kijambo harakana ukomojeho mu ijambo ruvuze uravuga ati
dukora umuziki cyangwa se dukora bino bihangano kugira ngo bibe uburere mboneragihugu no kubana ubwacu tuzabyara nibaza ngo umwana wawe uyu munsi ramusa byuze hari umwana ushaka kuvuka akavuga ati mama nange niyumva imana yo kuririmba atari ku imana yo kuririmba numva ko nshaka kutazakora za ndirimbo nk'izo mama wanjye yakoze ariko ejo nshaka kuba naririmba gospel ejo nshaka kuba naririmba zino ndirimbo zigezweho muri iyi minsi nk'uzo wahoze uvuga ushaka kuba nakora n'ibindi bikorwa wenda ariko mbese bishinye mu kubaka igihugu wowe wumva uwo mwana wamwemera ko mubwira ati mwana wanjye nta kibazo yego na kwemera kuko nange na muntu wigize amenge n'umutima bitewe n'impamvu hari icyo nifuje gukura nshaka kuba sinakibacyo ibyo bivuze nshingiye aragafoto ejo nabonye k'abakobwa babiri kagiye gasharacara kuri zino mbuga ngo nanyambaga bagaragaza abakobwa bari muri military police babona ko bahagaze neza abakobwa beza bafite igihagararo rwose bavuga ati naho urabibonye dufite abasirikare b'abakobwa beza cyane pe n'abasaza bacu ni beza hano umuntu yibaza ati abakobwa beza bagiye mu gisirikare bishinyikirije iki n'ese mu gisirikare cy'u Rwanda bagomba kujyamo abantu babi oya ibyo bizamera nka imwe bya bintu wa mukinnyi wa filime yavuze ngo dore ngo abahungu beza bose ngo babaye abasitiyu ngo dore ngo hasigaye ngo amagwesha narabyumvise iramvugo wayakiriye gutya yumvise gute ntabwo nayakiriye neza bitewe yuko igihugu cyacu muri rusange dufite abanyarwanda ni beza abahungu b'abanyarwanda n'abagabo ni beza urumva bose ni beza ariko ikirutaho ubwiza bwa mbere ni mu mutwe yego ntabwo nabyakiriye neza kuko ubwo ntandukanye nawe ngiye mba mbona abagabo dufite abasore dufite ni beza ubwo rero ibindi bitandukanye nibyo njyewe nemera ntabwo nabyemera nyine wumva ko uyu munsi ikintu cyitwa uburinganire hagati y'umugabo n'umugore byashyirwa ku kigero kimwe ubwo umugabo akaba afite 50% n'umugore akaba afite 50% mu buhe buryo ushatse kuvuga mu buryo bw'imibanire kurya niyo yavuga ngo umugore abaye adatetse umugabo agomba guteka umugore abaye atareze umwana n'umugabo ashaka kuba yamurira mu gihe umugore afite ku kijyanye n'uburinganire abantu babyumva nabi ahubwo tujye dukunda n'irindi jambo naryo byazanye rivuga ubwuzuzanye ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore ntabwo kuba umugabo yateka ari ikibazo sibyo umugabo ashobora guteka umugabo ashobora no kurera abana bitewe n'impamvu tuterengagije nanone umuco wacu nimbe kera mu iyo tu uko twigana aya mateka nuko abagore twishimira ko twahawe agaciro hari ibyo abagore bahezwagamo umugore akazi ke ari ukwirwa mu rugo gusa kwirwa mu rugo gusa bigatuma nyine ka kazi ari ngombwa ko agakora kuko niwe uri mu rugo umugabo ntabwo ari buze ngo aze kugakora ariko ubu ngubu njyewe nshobora kuba umugabo ashobora kuba afite akazi akagera igihe abona ikiruhuko ari mu rugo nanjye noneho mfite akazi twese turagenda sibyo ubwuzuzanye rero ubwuzuzanye nuko uyu mugabo n'urukundo akunda umugore we mu nzu harimo ibyo guteka byose sibyo yego nimba harimo ibyo guteka kuki yarindira ko umugore ari buze kuza yananiwe avuye mu kazi we yiriwe mu rugo hanyuma ntabe yateka hari n'abagabo cyangwa umugabo akirwa aryamye cyangwa areba filime cyangwa ari muri telefone ntanaryo ngo kuko umugore ataje guteka ibintu byose bihari rero ubwuzuzanye buvuga ko umugabo ashobora gukora akazi umugore yakora kimwe n'uko n'umugore yakora akazi hari akazi umugore kandi ashoboye rero ubwuzuzanye nibwo bwiza 50% ngira ngo hari uburyo bujyanye n'amategeko ngira ngo wenda tugiye nko ku itegeko rigenga umutungo w'abashakanye habamo itegeko rivuga ko umugabo mu gihe bibaye ngombwa ko atandukana n'umugore we bagabana 50% 50%
kera abantu bari bazi ko umutungo nyina ari uw'umugabo sibyo ariko isa iki gihe isaha cyangwa se igihe u Rwanda rugezemo nuko itegeko rikurikizwa hari abasezerano ivanga mutungo risesuye ry'umuhahano y'amategeko gakurikizwa rero ya 50 bwa buringanire tuvuga bwa buringanire ni ukuvuga ngo nimbe muhire yashobora gutwara indege kuki na crede atakwiga gutwara indege na boss bakaba abapilote yego kuki nimbe crede yabasha muhire yajya kurangura mu Bushinwa akaza akaba rwemeza mirimo yabasha guhanga inganda kuki crede watabishobora nicyo ngicyo Rwanda rwaharaniraga kugira ngo abagore be kumva ko ari abantu bari iyo ngiyo ngira ngo nawe urabizi abagore ko bashoboye kandi buriya nibanga igihugu cyacu gifite abantu batazi nibanga ibanga rikomeye cyane yego nuko leta y'ubumwe yabonye imbaraga z'icyiciro kimwe cy'abagabo ntabwo cyari kugiraho kivana u Rwanda aho bitewe n'amateka twanyuzemo ngo aribo bageze igihugu aho kiri ahubwo bavumbuye ko mu buhanga bukomeye bwa RPF gacyamana wacu perezida muri bwa bwenge budasanzwe afite imana yamuhaye yabashije kubona yuko imbaraga za Claire ndagutanga urugero cyane uhangane imbaraga za Claire ubwenge bwa Claire nibifatana n'imbaraga za Muhire n'ubwenge bwa Muhire biraza kuvamo ikintu gikomeye niryo banga ryatumye tugera kuri ibi ariko iyo habaho icyiciro kimwe gikomeza guhezwa twari gutera imbere ariko tudindira kuko hari imbaraga zari kuba zidahari ese ujya wemera yuko kuba uyu munsi umugore wenda yaremikijwe imbere cyangwa se umugore yarahawe ijambo bitashobora kuba byarateye n'ikindi kibazo kuba n'uyu munsi wenda wowe hari ukuntu wenda wowe uri no mu buyobozi wenda runaka nta bibazo wigeze ubona uruhande umugabo ashobora kuza avuga ngo umugore yankubise mwebwe mvugo mukibaza ngo ni gute umugabo umugore akubita umugabo ngira ngo ntabwo turi buze kuvuga yuko ibintu byose ari byiza cyane niyo mpamvu ibyo bibaho tuba tumumva n'abagabo bakubitwa turabumva no kuri social media babitangira ubuhamya ariko nibijya byemerwa kumugore yakubisumva oya biremerwa ahubwo ikibazo abagabo bafite ntabwo babasha kubivuga ngo nabo bagere ntabwo ari uko leta irengera abagore cyane oya ntabwo irengera abagore ahubwo umugore wakubiswe abasha kumva nyina n'akababaro kakagaragariza ubuyobozi ariko abagabo baracyafite cya kintu cyo guhisha ngo se nimba ivuga ko umugore yankubise biritwara gute ariko igihugu cyacu kiri ku murongo itegeko rihana umugore umugabo wakoze ikosa ni naryo rihana umugore wakoze ikosa nta tegeko rirengera rishyira hejuru umugore mu makosa ngo rimufate bebe oya umugore wakoze ikosa arahanwa n'umugabo wakoze ikosa barahanwa ahubwo abagabo batinyuke bagaragaze agahinda kabo icyo ikindi nuko nta impamvu navuze ngo ntabwo biramera neza cyane niyo mpamvu leta ishyiraho ingamba hahora higishwa kwigisha leta ihora yigisha bwa buringanire wavugaga kuko hari ababwumvishe nabi rero umukoro uhari nuko n'uguhora twigisha uvuga ko buringanire bavuga subwo ko njye w'umugabo wanjye ndi buze nkamubona ko nta kigaciro afite oya ahubwo uburinganire tuvuga nuko nanjye Claire ntinyuka nkagira ibyo nkora binteza imbere tariki ya 11 ubwo ni umunsi ubanziriza uyu turiho nibwo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda yarahiriye kuyobora u Rwanda ku giti cyawe wabyakiriye gute kuba abanyarwanda bose barongeye kumuhereza amahirwe cyangwa se barongeye kumutora nk'umukandida urutabane cyangwa se umukandida ufite byinshi yabagejejeho wowe wabyakiriye gute nabyakiriye neza cyane nabyakiriye nk'iterambere rikomeje gukataza imibereho myiza y'abanyarwanda ko igomba guhora ku isonga k'umutekano wacu ukomeje gusugira nawakiriye umva ibintu nyine njyewe kongera gutorwa kwe nabyakiriye yuko Claire nkombe ngiye gukomeza kubaho neza
nakubonye kuri stade mu mwambaro mwiza rwose wari ufite nabita nakwita ko ni groupe y'abamama nabo cyangwa se ababyeyi nabo bafite morale nyinshi ubwo ushaka kwibaza ngo izi morale mwazikwe bira bintu mwabipanze gute icyambere wakoze kutubwira ko twaye twambaye neza ni wambaye neza pe kandi igihe cyose nuko uhora wambaye neza kandi umwambaro ni wa wundi nubundi uhe uhe n'icyabara nubundi aha ubwo ni mu ibara ryo ejo ni nambaye ibara ryi imyenda ushize ubwo twahuye nambaye darapo imyenda y'idarapo ry'umuryango wa RPF yego hari cyo bivuze hari cyo bivuze nta muntu ushobora gutaha ubukwe ngugende wambaye incocero ahubwo ushaka wa mwenda ukunda akaba ari usohoka wambaye w'intoranwa twari tugiye rero mu watoranijwe muri babandi benshi twatoranije Paul Kagame nk'intoranwa y'ukuri wagomba twagomba gushaka ni n'umwenda w'intoranwa rero umwenda w'intoranwa ngira ngo arabonye gutwe twambaye n'amakamba ariho y'idarapo ry'igihugu n'ubundi naryo narakamba naryo hari cyo rivuze arimo twarishyizeho rero twagombaga guseruka twambaye neza twatangiranye nawe mu kwiyamamaza kwe hose n'undi twambaye imyenda y'umuryango wa RPF kuri morale umva ikomeye cyane rero no mu gusoza twagombaga yarahiye twagombaga kuba dufite morale iri hejuru kugira ngo tumwereke tumbwire ngo babandi mwatangiranye n'uyu munsi warahiye turi kumwe kandi tumwe bimuhe n'icyizere ko tukiri kumwe no mu bindi byose agiye gukora kw'abagore banyarugenge ko no muri rusange mu gihugu cyose wenda nuko mvuze nyarugenge kuko ari twe mwabonye n'abandi bari bahari mu bindi byiciro kwagira ngo tumwereke ko abagore bya bindi wakoze bya bindi yamariye abagore byandi yatumye dutinyuka tukaba tubasha gufata mikoro tukaririmba imbere y'abantu 500,000 tukaba dushobora gufata amafaranga ndavuga abagore muri rusange wenda bwo nari mvuze kuririmba ngiye kwera nge barafata amafaranga bakajya kurangura bagacuruza abagore bakaba ari abaminisitiri abagore bakaba ari abadepite abagore bakaba ari abapilote abagore ni abaganga n'abarezi abagore bari mu byiciro byose kwagira ngo tumubwire ngo bya bindi wakoze ntabwo wabikoreye indashima kugira ngo twereke n'abapfobyaga abagore yuko bari baribeshye cyane hanyuma rero ikindi ntabwo wabura kwishima hari utuntu twinshi turi gahanga hagarutswe kutu imbeba za kizungu bazita duti imbeba za kizungu yego arajya nzimenyara ko najya nzimenya ubwo abantu baza kwibuka babizi baraza kutushyira muri comment ndakibagiho gatoya karanyisobye ni nkibuka ndakavuga hari agastori kamwe ngiye kugusetsaho n'abandi badukurikiranye yego ariko gatuma kaba byabayeho ntabwo ari inkuru y'impimbano mbari ni ibintu byabayeho bituma wa mugore kuko burya umugore akenshi ni urera cyane sibyo urabyemera aha ukurwaza umwana bwaki ukagira umwana urwaye bwaki yarangiza aho kugira ngo ubwo ndavuga ku butegetsi n'ubuyobozi biratandukanye urabizi yego aha ubutegetsi ni ibintu nyine byo gutegeka ibintu by'igitugu biraho ngaho abaturage badafiteho ijambo mu kubibakorerwa n'ubuyobozi ubwo ndi kuvuga ngiye kuvuga ku butegetsi bwa kera ubutegetsi abanyarwanda n'ubundi bagiraga imirire mibi abana b'abanyarwanda yego hanyuma urumva ko abagore bahoraga bafite ibibazo kubera abana babarwaye izo ndwara uzi ikintu babahaga kugira ngo babavure kugira ngo bavure babana iyo ndwara ya bwaki babahaga imbeba
imbeba yego bakazitogosa byabizi byayo bagafata imbeba bakayizitogosa bakabaza amazi yego ubwo barimo kubavura ya zabo ya bwati ariko gereranya ubwo butegetsi n'ubuyobozi bwewe na Kagame umwana agira ajya mu mirire mibi agahabwa amata iwabo bakabaha inka urikumva umuyobozi wahaya amata abana agaha amata bakuze urumva yego hari ubwo umuyobozi wa muganyiki gutorwa kwe bifite ishingiro ahubwo tuzongera tumutora imana imurindi ikomeze mutize muho ubuzima twa turi mu kajoke turi kuvuga ngo ariko excellence buriya imana ivuze ngo uburyo mukunda excellence wanyu mbahaye musaba icyo mushaka kuri perezida urumva kandi giturutse kuri mwe icyo wowe wumva wamukorera icyo usaba nicyo nago turicara turavuga tuti ikintu wasaba imana itanze ayo mahirwe nuko njyewe muri miliyoni 12 z'abanyarwanda reka nivugiremo wenda zirindwi cyangwa umunani dukunda cyane perezida wacu ubwo navuza bitwa izina ubunyarwanda kuko hari n'abanyarwanda bangije ubunyarwanda bahari benshi icyo wakora ni iki muhi uvugishije ukuri ku myaka usigaranye imbere bitewe n'uko umufata uko umukunda ntiwakwifuza gufata nimba ari kuzamara imyaka ijana ugafata nk'imyaka wenda kamvuga itanu sibyo nanjye nkafata indi itanu nundi na kameramani agafata indi itanu ubwo se 15 sibyo nitwabikora imana itanze nicyo kintu kugira ngo ubwo ufashe ya myaka buri wese akajya avana akagenda agira icyo avana bitewe n'icyo ashaka ntitwamuha agakomeza akagira uburami niyo kabanyarwanda kubagabiranaga n'ubundi umva imana itanze amahirwe umva twamugabira imyaka kugira ngo akomeze arame u Rwanda ruhore rwemye nk'uko yatumye rwema wongeraho ngo n'abadukomokaho nabo bakagira ibyiza nabo babona nabo bakaryaho bakaryaho ubuye n'umukecuru turi kwamamaza ngira ngo hari umukecuru wavuze ati ingoma ya kanaka na nayiriye perezida uyu n'umwana bami narababonye ariko nta muntu n'umwe wigize ahura amera nkande nka Kagame nta n'umwe waboneka ubwo unyibukije waho ndi wabajije umwe mu bakandida barimo kwiyamamaza aramubaza ngo ko perezida wa repubulika yatugejejeho amashuri akatugezaho amazi amavuriro ko tuyafite imihanda ko tubona ikoze wowe ugiye kutumarira iki ntabwo ndibuze kuvuga kuri bano bantu twari duhanganye nabo kamvuga gutyo nanjye nishyiremo nk'uwa ruhanganye kuko umubyeyi wanjye yarahanganye nabo yego kubera ko bariya bagabo babiri njyewe ndabubaha nkunda umugabo wemera wandi utarashya imigeri ibi ntibyakunze kuko kanaka yandushije byatumye mbakunda kuko babonye ko barushijwe rero ako kantu waruvuze ntabwo kubona igisubizo byari bigoye usibye wenda ntabwo nzi icyo yasubijeho cy'umuturage ntabwo nzi icyo yasubije gusa iyo abari nkanjye ndi umwe muri bo wenda navuga ngo nzakomerezaho undi yaje kuvuga ngo azavugurura ngo stade amahoro kurenza uko tubibona avuga ngo azubaka ngo niyo ngo arena nayo ngo ayongere ngo mubundi ngo yindi shusho sinzi ibintu yagiye avuga bitandukanye ariko abantu basa nk'aho nyine bamusetse ibyo byaba biri mu bintu bituma ndi bumwimijwe kubera ko nimba atari kumbwira ati ndubaka ibishya mpanga nanjye ibishya ubwo rero bigaragaza imbaraga nkeya zibyo kugira ngo agere ku cyo ashaka ni ugutangirira ku byo abandi bakoze
kandi twashakaga abantu bakomeza bashyiramo ibindi bishyashya byinshi turanabyiteze akabazo kamatsiko aka kanya nkaye mutima w'urugo ugirira amahirwe yo guhura na nyakuba Perezida wa Repubulika wamusaba iki icyo kibazo ukimbajije uri nka kangaywa kenshi ngira ngo ikindi kinyamakuru nacyo cyabimbajije ni ku Isango TV barakimbajije icyambere hari bundi hari byinshi yaduhaye tutamusabye ariko wenda nkanje nka Claire mubonye ngize amahirwe yo kwicarana nawe gutya kandi ndabyifuza cyane kandi nzi ko uko mbyifuza ndanabimusabye cyane azareke aricyo numva ashaka kumusaba aricyo ngiye kuvugana musaba nubundi ababyeyi banje bantongereye kuzaba intwari numugisha nari impawe mushumba wanjye aho nsengera yankoze ku ruhanga ariko ansengera ngo mbonje mbono umugisha aya matwi yanjye yumvishije inyigisho nyinshi zijyanye n'uburere mboneragihugu narigishijwe n'abayobozi bakomeye babandi kugeza ko twese dukunda cyane Fande Kabarebe nawe yampaye inyigisho nyinshi ndabura ikintu kimwe sigaje kubona umugisha uturutse kuri nyakubahwa Paul Kagame numva nshaka ko hari icyo bita gutongera umutongero ahora dutongera u Rwanda nk'abanyarwanda uradutongera u Rwanda ariko ndumva nshaka ko noneho kwakora ku ruhanga rwanjye nyuma y'ababyeyi nyuma ya pasteri ni uzabushoje gukora ku ruhanga rwanjye yabo bose nuguzaba ubashoreje ubwo ndashaka ndifuza kubonana nawe ndasaba ko mu biganza bye byuzuye impuhwe imbabazi ubugwaneza ubutunzi amahoro umutekano ibyo biganza bikora hano akagutongera akagutongera akanko akagutongera ibiganza bye ndavuze ibiganza bye birimo umutekano birimo amahoro birimo ubukire sibyo birimo imibereho myiza yego birimo ubutunzi bwose bushoboka ibyo biganza nshaka ko abitongera ku ruhanga nibyo nari ngoresheje ngo akagutongera yego cyo nicyo kintu umva wa musaba yego ako buri ushaka inka wundi aryama nka njye nibavuga ngo ushaka inka aryama nka yo ariko zi neza ko kubwa amahirwe y'Imana birashoboka kandi bizashoboka suko wenda ntaramubona president ngo cyangwa se ngo nagize amahirwe menshi yo kuba ari ahantu ari cyane imbona nkubone nagize n'amahirwe yo kuba yaransuhuje ahantu nka habiri cyangwa hatatu yego nimpuguroze nyinshi narazumvishe ariko hari jambo ry'Imana hari buze kwibuka waryanditse neza bivuga ngo sezerera umugaragu wawe yigendeje sibyo ubwo nsigaje kuvuga ngo nyakubahwa perezida muri iyi manda y'imyaka itanu ariko ku mutima nifuza n'iyindi myinshi mare muhuburame muri ndifuza yuko hari icyo nifuza kuri we ni cya kiganza kibumbatiye byose yego nicyo nshaka ko nkora aha nyaka ko buri yahumva benshi buri hakumva bene bo ura umutumwa bura bwagiye uyu munsi nkawe urumva ko
kuba arakoreye igihugu cyangwa se kuba n'uyu munsi gikorera igihugu ufite byinshi ushaka kuzageza ku rubyiruko cyangwa se ufite byinshi ugomba kugeza ku banyarwanda kwako uyu munsi njye nkunda yuko sabana cyane n'urubyiruko no ari urubyiruko murasabana ari abakuze murasabana ari abakecuru murasabana ubwo njye nibaza nzagufata nk'urubyiruko nzagufata nk'umujeni kuko ntujye usaza nkumirwa ibyo navuga icyambere ni impano nayo ni impano buriya abajene ni inshuti zanjye cyane cyane irango ejo rabonye muri stade navuyeho nari ndi muri rya team yanjye mbamo nigira aho abajene bari bari usanga bose barahaguruka kubera iki nyine ndi inshuti yabo tuba tuziranye nti nabonye noneho wabaye nk'akamanika wenda wo nubyibushye uyu munsi nambaye ikanzu nyose nambaye ikanzu cyo meze nk'akamaneke pe ya buda nuko nambaye ikanzu nini cyane muri no minsi nanutsemo ndikunanukamo ariko nukubera nakoze cyane maze iminsi ndi gukora cyane no kuzuba ryinshi cyane no kurya gake cyane kuko iyo utashyunaniwe ntabwo ubasha kurya nta yindi regime nafashe umunaniro rero impamvu ntabwo nimbe Claire numva ashaka gutanga ubutumwa nuko ngomba kuba guhera kuri wa mwana nyine nkamutongera u Rwanda bijyanye n'ikiciro cye amwigisha umwana nimbe umwana mwiza arakaraba umwana mwiza yumvira ababyeyi umwana mwiza akunda ishuri umwana mwiza ntarya mu biyobyabwenge wajya mu babyeyi mu bagore bikabyo mu bagabo bikabyo mu bakecuru ngo njye nsabana n'abantu bakuze cyane ndabakunda cyane kugira ngo bwa butumwa ashaka gutanga bwo kubaka igihugu ntabwo wabuha icyiciro kimwe iyo ushaka kubaka neza uhera hasi ukagenda uzamuka kugera mu bushorishori kugira ngo buriya mu bintu byose ntabwo hagora isakaro kuko ntiwasakara utubatse kandi ntiwakubaka utabanje fondasiyo rero uhera muri baba rwa rubyiruko kugira ngo uru Rwanda tubona rumeze gutya tutagize urubyiruko rwiza rufite imyumvire rwirinze ibiyobyabwenge mu byiciro byose uru Rwanda ibitugezeho byasenyuka mu kanya gatoya ariko iyo barimo ubigisha za ndangagaciro natwe tuba twigishijwe n'abandi bituma ubutumwa bwawe ubutanga ukazahora uba mu Rwanda Rwanda rukazahora rwemye mu ruhando mpuzamahanga rero ibanga nta rindi nyine n'ukumva yuko ari umuntu wambajije ikibazo kare turi kugenda ngo ariko ngo kubera iki ngo jo ngo nyine ngo abastari ngo bandi ngo bari bicaye ngo ahantu ngo hejuru ngo wabonye ngo aho ngo aba naba bari bicaye urumva ngo we ngo tugiye kukubona ngo tubona ngo uri hariya ngo kuki utaririmbye nabyo utaririmbye ntabwo kuba Claire ndi umuhanzi buri wese agira uko yitwara mu cyiciro cye njye w'icyiciro cyanjye n'ubuhanzi bwanjye n'ubwo busitari njye sindageraho ngera ndacyashaka kugira ngo nzamuke njye sindageraho ngera ariko hari n'abandi batarageraho bagera ariko bashaka kumva ko hari aho bageze kandi iyo ushaka kugera aho ugera ni gake hanyuma ikindi njyewe ntabwo ibyishimo byanjye n'amarangamutima yanjye no guha abantu twari twegeranye morale ngo nabo bishimire abanaga abaturage bawe turi kuntu nabo bari bishimye cyane iyo njya kwicara muri VIP nari kuba ni ikintu nari kuzicuza mu buzima bwanjye bwose nsigaje muri hano ku isi njyewe rero ntisubirize rimwe abantu bazongera kumbaza ngo kubera iki ngo wowe biba bitameze gutya wowe utitwara nka gutya hahandi ngo nzatinya ngo gutega ngo moto gutize njyewe nta modoka ngira sibyo ariko ntabwo ndi mu cyiciro cyo gutega igare nanone navuye ku igare ubwo akagare naryo narigenzeho rero njyewe ntabwo ni moto kuzayigendamo vuba vuba rero icyo impamvu njyewe mpajya ntabwo kuba ndi umuhanzi njyewe abo mbwira abo nifuza kuha message yanjye tuba turi kumwe akenshi ntabwo nimbahunga
nje nimbahunga ngo nje mu kugaragaza ko ndi umuntu nzaba nakije ibyo natekereje n'intumbero yanjye izabirangiriye aho ngaho rero ntabwo nanze suko tuba tutatumiwe tuba twatumiwe ariko nyine ugashimira ukigira nyine hari wone tariho heza nawe kandi heza cyane tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu cyashaka kugira ngo ugenere ubutumwa urubyiruko ugenere ubutumwa abahanzi bakora umuziki n'usanzwe cyangwa se umuziki nawe ushobora kuba ari umuziki we nawe uvuga ku byiza y'u Rwanda rwagezeho cyangwa se umuziki urati ibyiza none ugenere none n'abaturage b'u Rwanda muri rusange ubutumwa na urakoze cyane icya mbere nuko ndibubwira abahanzi rwose muri kino gihe ngira ngo arabonye na perezida wacu chairman wa RPF Inkotanyi yashimiye abahanzi yarabashimiye cyane hanyuma icyo ndibuze kuvuga ku kijyanye n'ishimwe cyangwa se nuko yadushimiye nk'abahanzi nubwo wenda bamwe tutabonye uko tujya tutagize amahirwe ngo dutumirwe ubwo mpise hari icyo mvuzemo ubwo babyumvishije kwebwe ntabwo hari abantu batagize amahirwe yo kujya kuba gushimirwa na perezida ngo natwe adukore mu ntoki ariko si uko tutakoze twarakoze ariko buriya batubikiye undi munsi natwe tuzahura nawe icyo ndibuze kuvuga nuko twe kuba babandi bashimwa rimwe ahubwo uko yadushimye dukomerezeho dukomeze dukore ibyiza nk'ibyo yabonye twakoze hanyuma ahora dushima nico cyambere icyo nabwira abahanzi gushimwa kwacu twashimwe na perezida nk'abahanzi giye kuba amasigara cyicaro ahubwo tubibyaza umusaruro idutera imbaraga zo gukomeza gukora ibyiza kurushaho hanyuma urubyiruko icyo ndibubwira urubyiruko nuko uru Rwanda n'urwabo Rwanda n'urw'urubyiruko abantu bagenda basaza yewe na perezida wacu dutoza ibi igihe kizagera agire gute asanze ariko umubyeyi mwiza ashimishwa no mu gihe ari mu busaza kuba atunzwe n'abana be yagaburiye yareze neza akagira umubabaro ukomeye mu gihe yicaye hari yashaje kubona abana yarihiriye abana yagaburiye abana yakobokeye kugira ngo babeho neza bose barabaye abanywara umugi nta n'uwabasha kugira ikintu kizima yakwigezaho kugira ngo rero icyo nabwira urubyiruko tukorerwa ibintu byiza perezida akoreye ibintu byinshi abanyarwanda buri munsi avuga ko urubyiruko akunda urubyiruko ahura n'urubyiruko kenshi ni bya binda babaha rya funguro ryiza rituma bakora neza nagira ngo mbabwire urubyiruko rugire umuhate wo gusigasira no kunoza no gushyira mu bikorwa ibyo perezida yagize gute yabatoje abanyarwanda muri rusange rero buri wese mu bice byose by'igihugu n'abari hanze y'u Rwanda abakunda u Rwanda bakomeze bagira uruhare mu gusigasira ndabagaruka sinasoza ntabavuze ibo ago byasoza ntabavuze nabanje kwivugira abanyarwanda bari hano mu Rwanda bakunda u Rwanda abanyarwanda bari mu mahanga barajwe inshinga n'u Rwanda bakunda u Rwanda dukomeze twunga ubumwe dukomeze dusigasire ibyagezweho nicyo nabwira abanyarwanda muri rusange hanyuma babandi b'abanyarwanda banduye inyangarwanda kuko ntago twabajugunya nabacu wa mugani wa muhanzi sibyo yego nabacu ntago turi bufate ngo turunde muri puberi tutaratanga inama barazihabwa kenshi ariko kanshiro nanjye gakoro keregeshwa kanjye yego hari umuntu ntabwo ni ngombwa nta nubwo twinginga nibakunda u Rwanda cyangwa barureke kuko barukunda barahari benshi ariko nanone ndumva
kankoreshe terima abantu benshi cyane bazi bigarasha abantu benshi uzasanga barahunze u Rwanda babandi bita ngo no guhunga u Rwanda ariko atari uguhunga igihugu ahubwo bahunze ubutabera kubera ibyo bakoze bibi bagira hanze bakajya gusebya igihugu kugira ngo iminwa yabo ivuga ibibi ibi batunge ariko nagira ngo mbabwire hari ibintu bitera inzoka amibe rais ni inzoka ikomeye cyane ibi bintu bihaye harimo ngo uwitwa muvuze nago namuvuga ikizina cye ariko barahari benshi bavuga basebya u Rwanda ubigi ikigeretseho bakomeze barya imyanda iriya ni imyanda barya hari igihe tuzashiduka inzoka barwaye inzoka izavamo urushwima kwivuza kuko bidashoboka bazasandara bakomeze baminagura imyanda njyewe ubu nta muntu n'umwe ushobora kuvuga ngo Claire ngo ibintu byo gukorera u Rwanda ngo ibintu byo wihaye ngo byo kuririmba u Rwanda nabibonye ku ndirimbo yanjye ya RPF ndayemera hariho ibitutsi byinshi bantutse kandi njyewe buriya kuntuka kwawe buca njya muri studio mbonye amafaranga ni muri studio kuko nta mwanya wabo ariko bakomeze barya imyanda myinshi itera indwara ubwo rero abenshi majije kubageramo hari abamajije ab'imyanda yarenze yabayemo myinshi muri bo kubera no gusebya u Rwanda birangira bapfuye ubu baribagiranye n'abandi rero bakomeze basebya u Rwanda ejo tuzumva nabo babastinze ubwo niyo maherezo hanyuma hari n'abandi bari hano mu gihugu uzi kubona umuntu araryama sibyo agasinzira akajya muri saro bakamusuka cyangwa akadefiriza cyangwa akanogosha ubwanwa reka mvuge n'ibyiciro byose akambara kenda kameshe agatembera akajya aho ashaka warangiza ukagira gute wamara kurengwa umutekano ngo wihaye ngo kuvugira Claire ngiye wumvugira gute mba nagutumye ese uri umuvugizi twara gutoya abandi bose abadepite batuvugira intumwa za rubanda situbatora abandi batuvugira nka gute ko tutabaze nabo barekeraho ikindi nagira ngo nabo mbabwire bari mu gihugu babayeho nkuko twese tubayeho twese turahaha abandi dukora imirimo itandukanye bafite amahoro agize n'abari ko kuri perezida wacu subutu kabisa kuvuga nabi perezida wacu subutu kuko nabo ntibyabahira uyu ni umunyamahoro abifuriza ibyiza kandi buriya gutunga urutoki Kagame ni nko gutunga urutoki mu jisho ry'Imana kandi ntabwo watunga urutoki mu jisho ry'Imana ngo ikorohere ntabwo byakugwa amahoro yego kere byo byose inyigisho cyangwa se message zitanze ni nziza kandi ndakeka ko buriya nkuko twaje tubivuga buriya habwirwa benshi bene bo nibo bagomba kubyumva reka tugushimire cyane kandi natwe tukwifuriza iterambere ndetse no guhawukaronka mu byukora byose kandi tukubwira ngo nuzacika intege kandi uzahore uri inkotanyi muri byose rwose ndabikwijeje ngijeje abanyarwanda ndi umwe mu bagore badashobora guteshuka mu gukorera igihugu twaranywanye murakoze cyane namwe kuntumira turabashimiye murakoze.